Amahoro, amahoro bene Emmy Habinshuti, ndongeye ndabaramukije cyane. Rubangukana bigwi rwa rutigimba, ubukombe butari ingimbi, agati gaturi ku muriro kwa karoti ica umugambi wemeje guhiga nkesa ndi igikanu cy'imfizi. Ubu mbona ndi rugari rw'inkwandi rusakara n'inkubito nyir'ingoma, ndi icumu ricumbikira abacumbitsi. Ariko nanone njyewe ndi rubanguza ntambara rwa mabuka, icumu ryagiye ntirigungira aho ruremye. Ubundi nararyibambuye, ndi igikakarugu na nduri irambera. Ubwo bantera igihumbi babanje ko bisunga imbere, nindakwica nakurashe ndakegera nkagenda icondo ry'ingabo mu byano kariyamira. Abo basigaye bati uyu musore ni igikaka, bati mumuharire kuduhabya, maze nanjye ndabahabya. Gisurere bamubanje imbere, nanjye nk'ubukombe bw'intare mbonye ko icumu ryanjye rimubaga ndamushinyagurira. Nitwa Kubana Pacifique Nsengimana, Nsengimana wa Rubirandinda, Rubirandinda rwa Rwatamboga. Iwacu ni mu bufundo mu mfura zifungura, ubundi harya impyisi ntibizamagwe. Ariko nanone ndamutswa rubangukana bigwi. Rero muri njyewe umwami Yesu ni umwami nyine, Yesu ni umwami mu buzima bwanjye. Ubundi ubu mbona iyo mvuze ngo umwuka wera niwe mugore wanjye, umukobwa wese wankunze ajya kuvunyisha kwa Yesu, aho ngaho ntihajya kuvunyisha. Nuko nguko rero nkwakiri hato utaza kumva wenda nikora mu mitana nkibwira abatanazi cyane ko hari ukuntu naje mbonamo akantu ko kugenda dusatira iyerekwa. Nuko naje nguhaye ikaze Anje nk'umuririmbyi, nishimiye kukubona kwa Emmy Habinshuti. Iki ni ikiganiro Nezerwa. Niyo mpamvu tutajya tuvuga ngo turi muri gakondo, cyangwa tuvuge ngo turi mu makuru, cyangwa se ngo tuvuge ngo iwacu muri Nezerwa ntitugira umupaka. Kwa Yesu wanezerwa, sinema zisanzwe wanezerwa, wakumva amakuru wifuzaga kubona ukanezerwa. Niyo mpamvu tuba twebwe tuje gutyo mwuka byaramwe. Bene Emmy Habinshuti, muraho? Ariko mwamubonye umukobwa mwiza, murabona ko ubwiza bwahuye no kwisiga, niyo mpamvu mbivuze gutyo wa mukobwa we. Ariko mutazagira ngo wenda ndi Gashyende. Hari umugabo bitaga Gashyende, ngo kera ngo higeze gutera icyorezo, ngo abagabo bose mu gihugu barapfa barashira, hasigara Gashyende ngo bari bararwaye ngo amavunja, ngo yari yarwaye ibirwara ku mubiri, ngo arasigara wenyine. Maze ngo bose bapfuye bashize, ngo sinzi umugore waje kujya ahantu mu gihuru asangamo Gashyende, aramutwara aramwiyogereza neza, arangira aragenda aramwibikira mu nzu. Mu gihe abandi bagore bose bari bari aho nyine ngo intuza iruba mbega ngo ryarabishe, wowe bakabona araseka akamwenyu ni kose, ntibakamenye ibanga afitemo. Kumbi yara ikambera afite umwana ngo wamushyendaga. Ngo noneho ngo abagore muzi ukuntu ngo hari ukuntu ngo barengwa, ngo nabo ngo baje kurengwa, yaje kurengwa ngo abyongora undi muntu, arangije nawe ngo aranyonyomba ngo muri cya cyumba, nawe ngo Gashyenda atari ko wanshyenze, amushyenda atyo. Ngo abagore bose ngo biza kurangira nta banga ryabo babivuze, ngo nuko Gashyenda arabashyenda ngo birangira ngo aguye agacuho. Nuko njye ntabwo ndi ubu rero, nje uko nguko. Anje ubundi umuntu akimubona uko nguko turi kukubona kuri kamera yacu, ni Anje ni mu ntoki. Okay, murakoze. Anje nkunda Imana n'abantu. Yego. Cyane nkakunda kuririmba. Ndakuririmba gospel. Nkakunda no kuririmba indirimbo za gakondo. Yego. Hari ahantu njya mu biraka nkumva ndabikoze neza. Yego, Anje nyine ni umuramyi. Anje ni umuramyi. Yego. N'umuhimbazi Yego, n'umuramyi, umuhimbazi, indirimbo zose zivuga ku Mana. Yego. Yego, ndazikunda. Mbega nkunda Imana n'abantu bayo. Cyane nkakunda nyine kuramya ndabikunda cyane, bituma ngira ubusabane n'Imana. Ariko bene Emmy Habinshuti di, uyu mukobwa si mwiza. Uyu mukobwa ni mwiza mbadoga Rwatambuga. Nanjye nza kuba ntaragize kwa kundi, mba ngize ukuntu nanjye ntambutse iyerekwa, ariko n'ubundi nta kibazo, ntuze kugira ubwoba do. Urabona hari ikintu kiriho. Ubwo rero uze kureba ukuntu uza kumfata nyine, uze kugenda unkuramo gake gakeya. Reka nguyu mwanya twumve ko ufite n'umuhogo koko wo kuramya cyangwa se wo guhimbaza, ubundi koko twinjire muri iyo nganzo tugira tuti Imana tubanze tuyiyegereze mu gakeya gake gakeya. Nabonye wazanye n'umucuranzi mwiza, ntabwo ari ngombwa turi buze kuza kumuhamagara ahangaha kuri kamera, ahubwo arajya akoraho nyine gake gakeya kugira ngo winjiremo muri iyo nganzo nziza, ubundi utwizihire. Kabyara. Yego, urakoze cyane. Ego, ubusanzwe mfite indirimbo zanjye za gospel, ariko hari iri kumfasha muri kano kanya ya Mbonyi. Muri njye ndumva nuzuye amashimwe. Mbonyi yararirimbye ngo mfite impamvu yo kuririmba, ngo ndumva nuzuye amashimwe. Ndumva rero nuzuye amashimwe, umutima wanjye wuzuye amashimwe. Niyo mpamvu ngiye kuririmba iyi ndirimbo ya Mbonyi iravuga ngo mfite impamvu yo kuririmba, ndumva nuzuye amashimwe, nukuri Uwiteka yakoze umurimo, yatemesheje amazi meza mu mitima iguye umwuma, nukuri Uwiteka yakoze umurimo, nukuri umutima wanjye urabyemeza, wowe ni wowe, hari impamvu igitera guca bugufi, nkaririmba indirimbo zishimye, wankomereje uyu mutima ucitse intege, wumvise gusenga kw'ijwi ryanjye, nukuri umutima wanjye urabyemeza, wowe ni wowe, nukuri umutima wanjye urabyemeza, wowe ni wowe, nukuri umutima wanjye urabyemeza, wowe ni wowe, nukuri umutima wanjye urabyemeza, wowe ni wowe. Icyo kiganza gihuze noneho umva yewe nikoye, mbega ibyo mpuye nabyo ahangaha, mbega ibyo mbonye, ibyo numvise n'amatwi yanjye, namwe nibyo mubonye ni nabyo mwumvise, nimumbwize ukuri. Ufite umuhogo mwiza uhotoye koko, mbega amajwi meza y'urunyonyozi. Reka nkubwire, nubwo ngo nuwaba harya ngo umuntu ngo ubabara cyane n'uvuye guta nyina akumva umuhogo wawe, ndakagira Imana ihumure ryagaruka. Reka mbabwire mwuka byaramwe, uyu mukobwa afite umuhogo mwiza. Nkimara kukumva nkurikije ukuntu wari umubwira uti uri umuramyi mwiza, ngo nta mupaka ngo na gakondo ngo ujyayo. Ba bantu namwe mukunda umuco nyarwanda, amaso ntabaha mwuka byaramwe bene Emmy Habinshuti. Reka nkongeze nk'akandi karirimbo kamwe, nk'akarofure kamwe, ushyireho wenda n'igitero kimwe kugira ngo bakomeze bajye muri mudi. Iby'iwacu rega nimvira ntabwo bijya bishira, niko njya mbivuga ubundi. Niyo mpamvu hano tunezerwa, nimukomeze munezerwa, ariko mukora no kuri subscribe na like n'ibitekerezo mukomeze mubiduhe. Niba mwamukunze mujye muri comment, mujye mwohereza n'udustika, mugira mutya mudupfukira nta kibazo. Okay, murakoze. Indirimbo none ngiye gukorana n'iyanjye ndayikunda. Yego. Hari ibintu byinshi nyibutsa, ivuga nyine ku rukundo Imana yadukunze. Ese twari bande Imana yakunze? Harimo igitero kivuga ngo yatanze umwana wayo ku bwacu. Itaza gutanga umwana wayo ku bwacu, ntabwo njye nawe twari kumenyana. Amaraso ya Yesu yagize iki umumaro, niyo yatumye njye nawe tuba umwe. Yakoze umuti mbega. Umuti ni iby'iki gihe, yakoze umumaro, yagize umumaro. Yagize agaciro. Ni gutyo nyine yagize agaciro. Amaraso ya Yesu, iyo tuvuze amaraso nta kintu ntanganya urukundo rw'Imana. Amaraso ari amaraso yakoze byinshi. Tujye tumenyana nabo tutari kumenyana, ngo twamenyanye n'abazungu. Hari n'abavuga ngo isano tugirana na Yesu isumbi y'amaraso. Urumva ko ni isano y'amaraso ikomeye. Noneho ari amaraso yemeye kutumenera. Banzu yatubwireho gakeya, tubanze tunayumve, twumve ukuntu wayari. Amen. Nitwakababariwe, twahawe agaciro kenshi, ariko mw'amatubabariwe. Nitwari ubwoko, nitwakababariwe, twahawe agaciro kenshi, ariko mw'amatubabariwe. Urukundo rw'Umwami niko rwatugize abo turibo, ashimwe wamenye amaraso ye, nkabaho nawe ukabaho. Urukundo rwa Yesu niko rwatugize abo turibo, ashimwe uwamenye amaraso, nkabaho nawe ukabaho. Nitwari ubwoko, nitwakababariwe, twahawe agaciro, ariko mw'amatubambiwe. Nitwari ubwoko, nitwakababariwe, twahawe agaciro, ariko mw'amatubambiwe. Nitwari ubwoko, nitwari twembi, twahawe agaciro. Haleluya, ariko mw'amatubambiwe. Nitwari ubwoko, nitwakababariwe, haleluya, twahawe agaciro, twagiriwe imbabazi, ariko mw'amatubambiwe. Amen. Mwumvise nari nagiye kujya mu mwuka, nanjye nari ngiye gufashwa mu kanya, buriya nari ngiye kuza ninjiramo neza, ariko nkurikije ukuntu nakumvise, nkurikije ukuntu ugenda winjira muri ino nganzo nziza, numvise usoje uvuga ngo reka mbanze bumvishe ukuntu natekereje neza cyane amaraso ya Yesu. Indirimbo zawe zibahagana he, twazisanga he? Indirimbo zanjye naho naho pe. Reka mubwire, iki gihugu gifite abanyamafaranga, iki gihugu gifite abamanager, Banyarwanda, Banyarwandakazi, iyi ntabwo ari impano nziza kandi yigendera. Ange ni umuririmbyi mwiza, uretse kuramya no guhimbaza na gakondo, ndahamya nashidikanya ko uriyo. Reka mbabwire rero, banza utubwire nimero zawe. Nimero zanjye ni 078, yego, 09, yego, 68, yego, 383. Umva, nimuzireba aho ngaho kuri Mowa, aho munsi tuzishyizeho, turazipininzeho nazo. Reka nongere nzisubiremo. Yego, 078, 09, 68, 383. Bagushyigikire, ni abantu beza cyane, bene Emmy Habinshuti, ndabizi nabona inshuti cyane. Ariko nanone reka nsoze ngushimira kandi mubwira ngo ukomerezaho, ntukure mu ruge kuko urimo neza. Nabyishimiye cyane. Ndagushimiye kandi kudusura mu kiganiro cyiza Nezerwa. Uri umutaramyi mwiza ubereye gutarama none n'ejo bundi n'ahazaza. Imana igukomeze uzagaruke utwizihire. Ndagushimiye kabyara. Urakoze cyane.